Hello, mumeze gute nshuti zanjye? Nizere ko mumeze neza, nizere ko Umwami Imana abarinze. Uyu ni Fofo wanyu, amazina yanjye ni Manirakiza Florence, munkurikirana kuri Fofo TV Show. Ndabashimiye uburyo mukomeje kudukurikirana, ibitekerezo byanyu ni ukuri bidukora ku mutima. Hariho abantu banditse muri comment ngo nzongere mbereke izindi modeli z'ibitambaro. Ni ukuri mpari ku bwanyu, mpari ku bwanyu nshuti zanjye. Naje kugira ngo nkwereke indi modeli watega ukaba usa neza, nshuti yanjye, ukajya ahantu hose. Turatangira ufata agafire, ugashyiramo ikindi gitambaro mo imbere. Noneho ikindi gitambaro kimwe nzanye, ukaba wakihinamo gutya bitewe n'uko umutwe wawe ungana. Aha noneho warangiza ukakizana hano, ukagitega, ukareba ko kireshya. Warangiza ukazirika, ukumva ko nyine gikomeye, kigufashe neza. Ariko nanone ntiwikomeze cyane kugira ngo utababara umutwe. Hariho abantu batega ibitambaro bakaba bababara umutwe. Tega, zirika worohejemo, sibyo nshuti zanjye? Okay. Noneho ndazana iki gitambaro, ndacisha hano kano, ntabwo nkageza hepfo. My God, hatunganye neza nyine. Aho nindangiza ndafata akangaka kasigaye nako nkazane katunganye neza. Nimara kugatunganya ndakazana nkacisheho hano hejuru. Nimara kugacishaho, ndashaka uko nanone ngobekeramo hano hagati, intego yacu ikaba irarangiye. Murabibona gute? Bimeze gute? Tunganya neza ku buryo umusatsi utagaragara. Uramutse uteze gutya ukagira ahantu ujya, urabona utaba uteze neza, urabona utaba usa neza. Kandi warangiza ugafata agapuderi kawe, nshuti yanjye, ugacishaho. Nibutsa abantu banditse muri comment ngo abarokore ntibisiga puderi. Mukore, nta cyaha kibirimo kuba wakisiga ka fond de teint kawe. None se abarokore, inshuti zanjye, nibo batazasa neza? Nusoza jya wisiga agapuderi kawe use neza, wisige n'akarabero, nurangiza ugende mu nzira. We mubyeyi, ntabwo ukwiriye kubura aka kantu, nta muntu w'umubyeyi ukwiriye kubura aka kantu, chérie wanjye, kubera ko aka kantu kadufasha mu bintu byinshi. Ushobora kugafungisha umukenyero, ushobora kugashyira gutya ahangaha, cyangwa se aho wumva ushaka. Reka ngashyire aha, aho wumva ushaka ugatega uberewe. Ntugomba kubura utuntu nk'utu nzajya ntubereka. Nizere ko mu masoko yose tuba turimo utu tuntu tuba turimo. Mbwambwira, urabona koko utaba uberewe? Sari ntabwo nari nkafunze, kankafunge neza. Kaba gafiteho akantu kameze nk'agakwazi. Yego, urabona utaba uberewe? Ubu koko simberetse intego nziza? Utarakora subscribe nakore subscribe, like, share na comment, tujye dukomeza tubane mu bindi biganiro, mbereka izindi modeli. Nimba ukeneye indi modeli, kora like. Tere comment umbwire ati nzabereke indi moderi. Urabona ko bisa neza. Uramutse ahantu hose waba ugiye usa gutya, urabona ko waba uberewe pe, bitewe n'umwenda wambaye, urabona ko waba uberewe. Reka mbabwire ngo mugire umunsi mwiza. Videwo nzajya nshyiraho, nuyikunda ujye uyishyira no kuri status zawe kugira ngo n'izindi nshuti zawe ziyirebe, uzikangurire kureba aya mavidewo yanjye. Ndabakunda, mugire umunsi mwiza. Ciao ciao.